atubaye ikaze muri jamo street quiz yacu uyu munsi aho tugiye kuganira n'abakoresha umuhanda nk'ibisanzwe bakadusangiza ubumenyi ku mategeko y'umuhanda ni ryari umuyobozi w'ikinyabiziga atemerewe gucana amatara maremare igihe ari nimugoroba ugiye guhura n'ikindi kinyabiziga ugomba kugabanya amatara kuko yacanye wamubangamiye ni byari yemerewe kuyacana igiye hari ibihugu byinshi cyangwa se imvura nyinshi nibwo uba wemerewe gucana amatara cyangwa se nimugoroba iyo amaze kwira ni byari umuyobozi w'ikinyabiziga atemerewe gucana amatara maremare iyo atemerewe gucana amatara maremare ni igihe agiye guhura n'ikindi kinyabiziga kuko ayo matara maremare yacanye agiye icyo yangiza kundi ku kundi utwaye ikindi kinyabiziga mugiye guhura ni ryari noneho yemerewe kuyacana igihe yemerewe kuyacana ayo matara maremare ni igihe hari imvura nyinshi cyangwa ibi ni ryari umuyobozi w'ikinyabiziga atemerewe gucana amatara maremare mu gihe giye kubisikana n'indi ari nijoro uko maze kubibona abatwara ibinyabiziga twaganiriye baduha ibisubizo by'ibibazo twateguye amatara maremare acanwa igihe umunyobozi w'ikinyabiziga atabona neza bitewe n'aho amasaha ageze cyangwa se nuko ikirere kimeze nk'igihe cy'ibihu cyangwa igihe cy'imvura hanyuma akayazimya agiye kubisikana n'ikindi kinyabiziga hakiri intera ndende kugira ngo atabangamira umuyobozi w'icyo kinyabiziga bagiye kubisikana bityo bikaba byateza impanuka